Shuti mudukurikiye twongeye kubasuhuza kandi tubashimira urukundo mwatugaragarije muri video enye zimaze gutambuka zirimo ibyigisho bitandukanye n'amahugurwa yateguriwe abaririmbyi ndetse n'abacuranzi ba muzika ihimbaza Imana. Muri iyi video ya gatanu tugiye gukomeza n'ubundi rwa ruhererekane rw'amasomo yacu tuvuga ku ntambwe ya kabiri mu ntambwe enye zitugeza cyangwa se zituma twaririmba ijwi ryiza. Intambwe ya kabiri. Ubushize twavuze intambwe ya mbere iyo twise mu Cyongereza the support of singing. Aho twavuze ku bigendana n'uko umuntu ategura umubiri we nuko na ubwe yitegura uko ategura ibitekerezo bye kandi nuko yiga guhumeka neza kaba gufata umwuka no kurekura ndetse no kuwucunga neza mu gihe ari kuririmba. Hanyuma rero turakomeje muri ya masomo yo kwiga kuririmba. Indi ntambwe ya kabiri niyo tugiye kuvuga itugezaho ku buryo bwiza bwatuma turirimba ijwi ryumvikana, ijwi ritomoye, ijwi riryoshye, ijwi rinyuze amatwi. Iyo ntambwe ya kabiri noneho rero ni uko ijwi ryumvikana mu matwi cyangwa se ubunyura amatwi bw'ijwi ryawe. Mu Cyongereza iyo ntambwe twayise the sound of singing. Iyo tumaze gutegura umubiri wacu neza no kumenya uko duhagarara nuko tuzajya dukoresha umwuka neza ari byo twize ubushize, icyo gihe nyine igikurikiraho ni ugutangira kurema ijwi mu kanwa kandi tukarirema neza umurongo mwiza mu kanwa kacu, ariyo icyo gice dukora uwo mwitozo wo gukoresha uwo mubiri bawita phonation, uburyo kibwo kurema ijwi noneho ryumvikana. Kandi twabonye ko bikorerwa hahandi muri ka gace kaba hano mu kanwa kitwa larynx, noneho iryo jwi rikajya rikaremerwa rikabikwa hahandi bita muri mu gasanduku k'ijwi ariko bise mu Cyongereza voice box. Hanyuma biturutse rero kandi kuri wa mwuka ugera ku migozi y'ijwi, ya migozi y'ijwi twise corde vocale mu Cyongereza cyangwa se vocal cords. Noneho wa mwuka twahumetse kandi mwibuka ko muri video y'ubushize twize uko bahumeka, noneho uyu uhumetse wa mwuka uragenda ugakubita kuri ya migozi y'ijwi cyangwa se ya mitsi y'ijwi, noneho ya mitsi ikanyeganyega. Kandi twabonye ko kugira ngo ijwi riremwe nuko haba hari ikintu kinyeganyeje, noneho haba hari muvuma y'ikintu kugira ngo wumve sound cyangwa se ijwi ryari ryose ryaba ry'umuntu ryaba ry'ikintu. Noneho ya migozi za corde vocale cyangwa se za vocal cords za nyeganyega ari byo bita mu Cyongereza vocal cords vibrations. Noneho uko ufungura igisenge cy'akanwa n'umuhogo wawe bigenda biguhesha kuririmba hasi cyangwa se hejuru cyangwa se hagati biturutse noneho ko imigozi yanyeganyeze yabyaye ikintu noneho kirikumvikana, noneho gasigara umenya ukuntu urajya ukoresha akanwa kawe ukabumbura cyane cyangwa se ukabumbura buhoro kugira ngo noneho uzashobore kuririmba ibyumvikana hejuru cyangwa se ibyumvikana hasi. Iyo ijwi ritangiye kumvikana rero noneho umenya ukuntu riyobora mu myanya yose y'igikanka, mu myanya yose y'igice cy'umutwe, imyanya yose ikorana n'ijwi, ukamenya aho werekeza ururimi, ukamenya aho werekeza amenyo, ukamenya uko uzamura ijwi hano aho bita muri sinuses hahantu mu buhumekero, cyane cyane abize ibigenda n'ibyo bita mu Cyongereza ENT cyangwa se ORL otorhinolaryngology, murumva neza ya myanya yose ikora n'ubuhumekero. Ariko no muri cya gishe cya hano haruguru nababwiye ko wa murongo wo muri Zaburi 119:11 ngo ndagushimira ko naremwe mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje. Mu kintu kijya kinezeza ni nk'iyo nshyize umuti mu jisho ariko noneho nkawumvira mu kanwa, bigaragara neza ngo iyi myanya yose igira ukuntu ahantu ihurira hari utuntu tutwenge Imana yaturemeye mu gikanka hano ukuntu ijwi rizajya rijyamo, noneho rero kumvikana rikarangira mu buryo n'ubundi. Kandi iyo akanya gato y'akazibye kagira ingaruka ku ijwi, niyo gafungutse neza wakayoboye neza bigira noneho ingaruka nziza
kwijwi noneho rero muri ya wa, ya ntambwe ya kabiri ya sound of singing cyangwa se uko twumvikanisha ijwi mu matwi yacu cyangwa se ubunyura amatwi bw'ijwi ryacu aho ngaho bituruka ukuntu dukoresha zangingo uko tuyenda tuyobora mu ijwi mu buryo nubundi iyo turirimba tubikora dutekereza byose biba biri kubera mu mubiri wacu Niyo mpamvu hari umuhanga umwe mu byijwi wavuze akoresha ijambo ry'icyongereza ngo singing is thinking bishatse kuvuga ngo iyo turirimba burya turirimba ndetse we yaragerageje aravuga ngo iyo turirimba 90% ry'ibyo dukora tuba turi kubitekereza biba bijyanye n'ibitekerezo byacu ntabwo rero dupfa kuririmba uko tubonye ahubwo burya mu buryo bwa kinyamwuga iyo turirimba tuba turi gutekereza n'icyo turi gukora Yego koko hari ibyikora mu mubiri mu buryo na utatekereza nkuko ntago njya mbanza gutekereza kugira ngo mpumbye amaso ntago njya amaza kubitekereza ni ibintu byizana ari byo bita mu cyongereza involuntary actions ariko kandi hari niyo intiyo twiyemeje ko tugiye kuririmba hejuru cyangwa se kuririmba hasi cyangwa kuburirimba buhoro cyangwa guhijwa uburyohe runaka burya nanone bituruka mu bushake bw'umuntu hari ibyo natwe dushaka hari ibyo natwe dukora ari byo bita mu cyongereza voluntary actions noneho rero icyo gihe rero kandi tukibuka ko muri za voluntary actions cyangwa se bya bindi bituruka mu bushake bwacu bw'ibyo twaremye ko twayoboye ingingo zacu n'ibice byacu by'umubiri kugira ngo bigere ku ijwi runaka twifuza icyo gihe twibuka ko nanone bigomba gushyigikirwa na ya ntambwe ya mbere ariyo yo guhagarara neza mu gihe tugiye kurimba duhagaze cyangwa se kwicara neza mu gihe tugiye kurimba twicaye nanone no kumenya gufata umwuka neza no kuwurekura neza no kuwucunga neza mu gihe turi kuririmba umwitozo rero ugendana n'intambwe ya kabiri hari imyitozo myinshi ariko ngiye kubaha iyingenzi umwitozo wa mbere ugendana n'intambwe harimo kumenya kuririmba inyajwi eshanu noneho ibyo ngibyo ngiye kugerageza kuririmba nicaye kuko ndaza gukenera kuba ndi gukoresha keyboard turakora umwitozo wa mbere wo gukoresha kumenya kuririmba inyajwi eshanu i u o a e noneho kuzivuga neza noneho kuziririmba neza noneho no kuzikoramo imyitozo ibyo rero nibyo noneho tugiye gukora mu kanya mu bikurikire kandi nk'abanyira ngo mbasabe niba mwumva ibyigisho byarabanyuze ndetse byagirira abantu umumaro twebwe akazi kacu turi kugerageza kugakora ariko namwe mbasabe nawe ngusabe kugira ngo niba wumva byagirira abantu umumaro ugerageze kubisangi kubifashisha abandi ugerageze kubishishikariza abandi kugira ngo babikurikire kuko hari abantu hirya no hino ushobora kugeraho nge ntageraho ikindi kandi ujye wibuka gukanda aho hantu handitse subscribe kubera ko bituma video nohereje buri kigisho nuruhererekane kandi bizamara igihe kirekire bizajya bihita bikugeraho kuko bintumara umwanya nanone iyo namaze gukora video ngenda nyohereza kuri buri wese mu bo ntekereza no mu magrupa atandukanye birangora cyane ariko nubikora gutyo bizajya bituma uko video yasohotse ihita ikugeraho Imana ibahe umugisha reka dukomeze noneho rero dukora imyitozo igendana niyo ntambwe ya kabiri nababwiye ariwo mwitozo wo kumenya kuririmba inyajwi neza kuko hari abantu baririmba inyajwi ya kuvuga i ukumva i ayishyize imbere ya kuvuga o ukumva o abivuze uko ashatse noneho rero tujye gukora imyitozo yose kugira ngo ijwi rizumvikane neza ari byo bita mu cyongereza a clear a consistent and a pleasing voice noneho bisaba ko inyajwi zose ziba ziri mu mwanya mwiza Imana ibahe umugisha reka dukomeze dukora imyitozo mu kinyarwanda ndetse no mu zindi ndimi nyinshi habamo inyajwi eshanu i u o a e burya iyo tuziririmbye neza tuzishyize mu mwanya mwiza ku minwa yacu cyangwa mu kanwa kacu ari byo bita mu cyongereza voice placement nukuvuga ngo kumenya uko ijwi turi plasa turishyira mu kanwa neza mu mwanya wabugenewe utajya kuvuga i ngombe i cyangwa niba turi kurimba ngo imana ngombe imana ukumva biri kuza imbere cyangwa se niba uri kuvuga e ngombe e oya ngombe e iri kuza imbere ahubwo e ukayishyira mu mwanya mwiza niba ari a ni a ku buryo n'umuntu ufite ubumuga bwo kutumva ashobora kukureba agahita amenya icyo uri kuririmba
ni ibintu by'ingenzi cyane mu kuririmba. Gushyira inyajwi mu mwanya mwiza mu kanwa bituma bizana ijwi riryoshye, bituma bizana ijwi ryiza. Niyo mpamvu rero umwitozo wa mbere ni umwitozo ugendana no kumenya kuvuga, ukabanza ukabyitaho rwose, ukamenya kuvuga inyajwi eshanu mu buryo bwiza. Ku buryo ndetse nk'uko nari mbivuze mu kanya, ukureba atarumva n'amagambo ashobora guhita asobanukirwa neza icyo uri kuririmba. I ni i, bavuga i, ntagavuga i, ntagavuga i, ni i, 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 u, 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 ku buryo ubona umunwa hano hari akantu gatoya, u, u, o, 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 a, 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 e, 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 e. Iyo tuvuga kandi izo nyajwi, burya ni mwibuke wa mwitozo wa mbere, ubu none ntabwo tuzawumvaho, ahubwo buri mwitozo ugenda n'uruhererekane, ugenda utugeza ku wundi, utugeza ku wundi, utugeza ku wundi. Kandi nk'uko burya umuzika ni nk'ururimi, umuzika uretse ko si nk'ururimi ahubwo ni ururimi, n'urundi rurimi. Buriya rero nk'uko kuva mu wa mbere wa primaire batwigisha, cy'amashuri y'ibanze batwigisha i u o a e, ni inyajwi ndetse n'ingombajwi tuzakoresha ubuzima bwacu bwose, no mu gihe tuzaba n'andi masomo tuzagira, no mu buzima bwacu tuzakenera gukoresha turi mu biro, cyangwa twarabaye ba doktori, cyangwa twarakuze, cyangwa twaragiye mu kiruhuko cy'izabukuru. Buriya rero ntabwo uvuga ngo nabyize mu wa mbere ngo ibyo byarandenze. No mu ijwi rero ibyo wize utangira biba bizaguherekeza mu buzima bwawe bwose. Niyo mpamvu nk'iyo turirimba i u o a e, n'ubundi twibuka ko dukoresha ya diaphragm, dusunika umwuka. Nizeye ko muri kureba neza uko nsunika, kuko iyo nsunika umwuka, wa mwuka nari nafashe niyo nsunika i i i i u u o o a a e e e e, niyo mekanisimu igihe. Ariko ibindi kubikora nsa n'ukabya gatoya, ariko ubundi iyo uri kuririmba bihita byizana ako kanya, ku buryo umuntu atanabona icyo uri gukora. Nuko ni ngombwa kugira ngo wumve gusa mu mutwe, kuko nababwiye ngo kuririmba burya 90% tuba turi gutekereza ibyo turi gukora. Undi mwitozo wa kabiri rero ugendana noneho no gutangira gukoresha amanota, noneho akoresha amanota, noneho ugatangira kubiririmba. Ariko uvuge mpereye nka hano kuri turabanza tujye tumanuka gatoya intambwe, kuko ni byiza burya muri vocal warm up. Ikindi kandi ubu gushyushya ijwi byatangiye, imyitozo yo gushyushya ijwi byatangiye. Hari abantu bavuga gusa ngo dukora vocal warm up, cyangwa se ngo tugende ngo dukore vocal warm up, ariko burya mu buryo bwa siyanse y'ijwi, buri vocal warm up exercise, buri mwitozo wo gushyushya ijwi no gutegura ijwi, burya uba ufite icyo ugambiriye. Nk'ubu uyu mwitozo hano ni warm up, yego n'ubwoko bwa warm up, n'ubwoko bwo gushyushya ijwi, ariko ngambiriye gushyira inyajwi mu murongo mwiza. Nongera mbahe urugero, noneho nidukomeza gukora indi myitozo ya warm up, nayo izaba ifite ikigambiri. Nuzajya gukoresha abaririmbyi warm up, ujye umenya ahari intege nke, icyo ushaka gukosora, icyo ushaka kongera. Nk'uko n'abatoza b'umupira w'amaguru baravuga bati, hano ndagira ngo nongere kwiruka kwabo, hano ndagira ngo nongere precision yo guhamya mu izamu, akabakoresha imyitozo afite ikintu agambiriye. Mu myitozo dukoresha abaririmbyi cyangwa nawe ukora, buryo ugomba gutekereza ni iki ngambiriye kuri uno mwitozo, ntabwo ari ugupfa kubikora gusa. Hano rero niba ari I ay, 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 ay
yumvise ugiye kugera hejuru ntago ari byiza gukomeza kurwana no kugera hejuru ngo bakunde bamenye ko uzi kuririmba amajwi ya hejuru cyane oya ahubwo iyo dukora vocal map turigengesera harano njya njura ku nsengero cyangwa se kuri za kiliziya abantu bari kwitegura kuririmba nkumva umutoza yari ari gushaka guhanika abantu ndetse ariko oya birije ntabwo ari byo ahubwo kwitoza ijwi kurishyira mu mwanya mwiza ni nko gukina kagozi cyangwa se kwa kundi balansoire buri gihe ugira ngo umugozi ugira kuri gusunika nk'umuntu uramureka ukabanza ukagira hano ukongera ukamanuka hano buri gihe yongeye kumusubiza yiyongeraho wakongera kugira kujya akiyongeraho yarageze burya niko natwe tugenda dukora noneho rero hano twari tugeze ayo ntabwo ari byiza ko dukomeza gusunika cyane ahubwo turangira tukamanuka noneho dukongera ayo ayo komeza burya iyo dusubiye hasi dusanga hari akantu twiyongereyeho majwi yo hasi niyo dukomeje haruguru dusanga hari ako twiyongereyeho mu ijwi ryo hejuru icyo gihe rero babyita vocal range extension burya tuba turi kugenda twextendinga cyangwa se twongera intera y'amanota turirimbaho iri hasi rishoboka tugeraho n'iriri hejuru rishoboka tugeraho ubu n'ubundi buryo nabwo bw'ibyo bita how to extend our vocal range uburyo ki bwo kugira ngo vocal range yacu narabisobanuye mu isomo rya mbere n'irya kabiri vocal range icyari cyo muzajya munyihanganira aya magambo y'icyongereza nkoresha kuko ni ngombwa noneho undi mwitozo bisaba kugira ngo nanone ushobora gukora nk'uyu mwitozo nawe ni uwo gushyira inyajwi cyangwa se mu murongo mwiza kugira ngo bigire ijwi ryiza rifite ubunyuramatwi bwiza noneho bisaba kugira ngo ubuzi icyo bita urwego diatonike noneho rero ni bya bindi do re mi fa so la ti do twebwe muri kino gihe yenda nkabize muri systeme z'abafaransa muzihangana hariya mvuze ti mukoresha si ariko muri mu masomo agezweho ya muzika ahari si ubu none twakoresha ti kubera ko ya si hari ikindi kiri mu masomo ari imbere nzababwira icyo bishatse kuvuga noneho rero noneho turahera gusa kuri do re mi fa so do re mi fa so fa mi re do turahera kuri do tugere kuri so gusa ubundi dukore uwo mwitozo ntabwo turakomeza n'ibindi biri ku rwego cyangwa se ibyo bita diatonic scale ntabwo tuyirangiza ahubwo turava kuri do tugere kuri kuri so gusa twongere tugaruke turi kuvuga n'ubundi turi kuvuga za nyajwi turi kuziririmba mu murongo mwiza okay urugero kuri a tukajya kuri i i
tugakomeza nibindi tugakomeza gukora imyitozo tujya hasi cyangwa se tujya hejuru n'ubundi buryo nanone gukora iyo myitozo kandi ari nako turi gushyushya ijwi ryacu dukomeje imyitozo noneho yo kugira ngo tugire ubunyuramatwi bw'ijwi neza tugiye gukomeza noneho n'ubundi dufata imyitozo twari tugezeho nanone tuyivange na ya myitozo yo mu ntambwe ya mbere yandi yo gukoresha umwuka yandi yo gukoresha hano mu nda uko biragendana ubu noneho ntabwo byongeye gusigana twabanje kuri ya yindi ya mbere dukurikijeho yingi noneho tujye kubivanga hari indi tuzagira igice ya gatatu twongere tubivange n'indi yo mu ntambwe ya kane twongere tubivange noneho dukomeze noneho tuzabakorera na video izahita ikurikira hako kanya noneho y'imyitozo noneho ntari kwigisha ahubwo noneho ndi kumwe ngerageze gufata abanyeshuri umwe cyangwa babiri noneho dukore imyitozo noneho turi kubireba kuko tumeze nk'abantu bari muri class kugira ngo bishobore kudufasha ikindi kandi nakubwira nuko ni byiza kureba izi video ni byiza kubyumva no kureba ariko nta kintu gishobora gusimbura umwarimu wawe wihariye umwarimu wawe wihariye ibyo bita mu cyongereza a private vocal coach noneho rero kuko ukeneye private vocal lessons amasomo yawe y'umwihariko kuko buri muntu wese agira ahagira intege nke n'ahagira imbaraga nyinshi n'ahagira ikibazo kigiye rero uri kumwe n'umuntu muri kumwe niwe noneho umenya uko agenda agufasha mu buryo n'ubundi reka rero dukomeze noneho kuri ya ha kuri ya a noneho tujye kuyikoresha turi gusunika hano noneho turaza gukurikiza hano undi mwitozo wo kongera gukoresha za diaphragm muscles ya mitsi ya hano habikwa umwuka ariko reka tubanze dukore iyo noneho uraza kubona hano ndi kuhanyeganyeza ndi kugerageza okay kandi kindi nababwiye ngo mu gihe turi gukora mu rwego turabanza tukamanuka hasi gatoya ntabwo duhita tuzamuka turabanza tukamanuka hasi gatoya tukaza kubona kuzamuka twagira aho twumva dutangiye kugira akabazo kongera tugasubira inyuma twongera tukazamuka gutyo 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 nibwo bigenda neza okay now harimo umwitozo wo kuyobora ijwi na vanze na ya myitozo ya mbere yo guhumeka no gukoresha diaphragm ariko harimo n'akandi kantu k'ingenzi ubundi gukora ndi kwitoza nanone kumvisha ugutwi kuko iyo mvuze iyo ndi gukoresha arpeggio ni ukuvuga gucuranga amanota atagaranye atatanye niba ari do na mi na sol gutyo noneho harimo izo ntera hagati y'amanota ya do na mi na sol okay do do mi so mi do noneho rero nk'ubu nari mvuze do ariko nari nyereye ku nota ntari vuze neza niba ari do niba ari ha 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 ugomba kumva ko koko ya manota uri kuyavuga neza ubwo rero urumva harimo kombinezo harimo uruhererekane rw'imyitozo myinshi ubu none ahanongiyemo n'umwitozo w'ugutwi ubu ni nk'aho ndi gukora none ear training gutegura gutoza ugutwi kwanjye kumva amanota ni imyitozo iyo bimenyereye bigenda bituma nabwo ntibigufasha iyo uririmba kutava muri note kumva amajwi y'abantu benshi batandukanye akaba yaguhuriraho ntucanganyukirwe mu mutwe ahubwo wowe ugakomeza kuba mu murongo wawe nk'uko abakinnyi b'abatrete iyo abatrete iyo bari kwiruka mu kibuga buri wese bafite kuruwari yiwe agenderamo okay noneho rero tugaruke hano gatoya nta kibazo Ha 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 ha
neza ntangira noneho kumva ndi kunezererwa n'ibyo ndi gukora ku buryo numva bituma ndushaho kuba relax bituma ndushaho koroha ndinambutse ryateme n'abasobanuriye muri wa mwitozo ntangiye kuva mu majwi hejuru ntangiye kwinjira mu majwi yo hagati okay bakare hano ntabwo ntoze mpagera ariko none hari ikindi gice niyongereho ni byiza cyane.